Nikuru wa kane tariki ya 11 Ukuboza umwaka 2021 mu ishuri rya polisi rya Gishari riherereye mu karere ka Rwamagana ahasorezwaga amahugurwa rwego rwunganira uturere mu gucunga umutekano ruzwi nka DASO District Administration Security Support Organ aho bamwe bahuguwe bavuga ko impamba kuri muri ishuri rya Gishari igiye kubafasha gukora kinyamwuka mu mahugurwa tumaze iminsi duhabwa tuyamazemo ibyumweru 9 Muri ibyo by'umweru 9 twize indangagaciro za DASO twigamo ibintu byinshi bigendanye n'uburyo twafasha abaturage haba mu buryo bwa serivisi tugakora kinyamwuga ibyo byose rero twabiherewe amahugurwa ndetse tubihererwa n'impamyabushobozi kandi tuzakomeza guhabwa n'andi mahugurwa yisumbuyeho mu gihe ariko turimo tunakora neza umuturage tumusaba kubanza kutwumva ko tuje kubafasha atari uburyo bwo kubahemukira kandi natwe tukabafasha neza muri serivisi haba mu bigendanye n'uburyo bw'ubwishingizi ndetse n'izindi serivisi zose zisabwa tukazikurikiza tugakora neza kandi tugakorana neza n'abaturage kuko abaturage burani nk'abakiriya bacu icyambere nk'icyo nakubwira umuturage ni bose umuturage ku isonga mbere yuko umuturage tugirana ibibazo byose byagiye bibaho mu minsi yashize hari byinshi twigiye hano guhindura imitekerereze kubanza kuganiriza umuturage kubanza kumenya icyo umuturage akeneye mbere yuko umubwira ikindi kintu umubwira ndumva rero twarigiye byinshi mu buryo tuzagira ibyo duhindura kuri tera ndabizeza ko nshingiye na bagenzi banjye bavuye aha ngaha muri aya masomo bahawe ko zizacika iyo dukora kuri komande twumva ibibazo by'abaturage umuturage natugeraho twumva ikibazo cye tugikize badukuriye kuri komande ni gahunda uba wahawe n'umuyobozi wawe aho kohereje akaba ariho ujya weho nugana ahandi utandikire aho itakohereje umushyitsi mukuru minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney wasozaga aya mahugurwa ku mugaragaro yasabye abashoje amahugurwa bose kuzakora akazi mu buryo bwa kinyamwuga rero kuba hari abadaso bagiye bagaragaza amakosa mu bihe byatambutse cyane cyane mu gihe cyo guhangana na COVID-19 byabaga biri mu nshingano mu kazi kugira ngo bashyire mu bikorwa amabwiriza yo kwirinda COVID-19 ariko ibyo byose inama twabagiriye ni ukubikora mu buryo bwa kinyamwuga abadaso bose barangije bafite amashuri 6 yisumbuye hari n'abafite diplome za university kugira ngo icyo tubanze cyumvikane cya kabiri ni uko abadaso barahugurwa bakigishwa hanyuma abadaso kandi barahembwa n'abakozi b'akarere ni ukuvuga ngo ni abantu bari mu nshingano zizwi zikorwa mu buryo bw'umwuga bwa kinyamwuga navuze rero ko abadaso bakwiye kwiyubaha nacyo baba baratojwe bakubaka izina ryiza bagakoresha ukuri bakaranywa n'indangagaciro zirimo discipline bakirinda ikintu cyatuma isura y'izina ryabo yangirika ahasigaye ibyo ngibyo bizatuma abaturage bagira icyizere Muri muhango gusoza amahugurwa harimo ab'igitsina gore 93 ndetse n'ab'igitsina gabo 357 ni umuhango witabiriwe kandi n'abayobozi barimo umuyobozi wa polisi y'igihugu IGP Danny Munyuza abaguverineri b'intara zose n'umuyobozi w'umujyi wa Kigali ndetse n'abayobozi bagateganya ubuturere 12 abasoje amahugurwa baturukamo Jean-Vic Kamanzi BTN TV mu karere ka Rwamagana rero abadaso bagomba kubaka icyizere mu baturage kugira ngo barusheho no gukorana nabo navuze rero ko abadaso bakwiye kwiyubaha nacyo baba baratojwe bakubaka izina ryiza bagakoresha ukuri bakaranywa n'indangagaciro zirimo discipline bakirinda ikintu cyatuma isura y'izina ryabo yangirika ahasigaye ibyo ngibyo bizatuma abaturage bagira icyizere ikindi nasabye ni uko Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu izakomeza gufasha uturere kugira ngo dukoreshe aya mahugurwa noneho bazamurirwa ubumenyi bityo bwa buhanga n'ubunararibonye butuma bashobora gukorana n'abaturage bazabugereho ndetse banamenye n'uburyo bagomba gushyira mu bikorwa ibyemezo byafashwe n'inzego z'ubuyobozi kuko ibyemezo byafashwe n'inzego z'ubuyobozi iyo bishyirwa mu bikorwa biba bishingiye ku makuru aba yashatswe n'inzego ndetse n'amakuru aba yatanzwe n'inzego zibakuriye cyangwa n'inzego zegereye abaturage rero mu gushyira mu bikorwa ibyo byemezo nanone hari abayobozi bashobora gukoresha amakosa abadaso
nyacyo kibazo wabajije nk'ibyo mwagiye mubona umuyobozi akubwiye ngo ufature ya muntu mukubite ntabwo ukwiye kubikora kubera ko ari umuyobozi ubivuze kuko umuyobozi ntabwo akwiye gufata icyemezo kihungabanya ubuzima bw'umuturage ahubwo akwiye gufata icyemezo kirinda umutekano w'abaturage kandi kinabajyana mu gushobora gukora bakiteza imbere ndagira rero ngo byumvikane byaraganirweho byavuzweho mu itangazamakuru ndagira ngo ibyabaye ni bikeya cyane ugereranyije n'imirimo myiza daso zagiye zikora hirya no hino mu gihugu ariko ni naho ni n'umwanya wo kugira ngo amakosa yagiye akorwa na daso tuvuge ngo yarangiranye n'icyo gihe daso zindi zigiye korezwa mu turere zize zahuguwe ndetse zanarebye n'iyo experience yagiye ibaho itari nziza hirya no hino mu gihugu mu gihe cyo kwirinda COVID-19 ariko nanone tukongera tukibutsa abaturage ko nabo bafite inshingano yo gukorana n'inzego yo kubaha abayobozi yo kubaha ibyemezo bafata kuko ibyemezo byinshi dufata mu nzego z'ubuyobozi bigamije guteza imbere umuturage bigamije kumurindira umutekano bigamije kumufasha kugira ngo arusheho gutera imbere nyakubahwa minisita mwagarutse cy'amahugurwa ya buri mwaka agiye kujya ahabwa abadaso tuzafatanya uturere dufite ubushobozi turashaka ko habaho umwanya uhagije wo guhugura abadaso ari abashyashya batabagiye gutangira akazi kabo ariko cyane cyane n'abasanzwe bari mu nshingano amahugurwa ajyanye no gucunga akazi kabo amahugurwa ajyanye no kwandika amaraporo amahugurwa ajyanye no gushakashaka amakuru amahugurwa ajyanye no gukumira ibyaha amahugurwa ajyanye n'ikoranabuhanga amahugurwa ajyanye n'uko abashinzwe umutekano babana n'abaturage amahugurwa ajyanye n'ubushakashatsi bwo kugenza ibyaha no guhangana n'ibiyobyabwenge ndetse n'ibyaha byambukiranya imipaka ndetse n'amahugurwa yo kubaha ubumenyi bwa ngombwa bwo gukora akazi kabo bakora n'inzego z'ibanze ibyo bizajya bikorwa ku bushobozi bw'uturere ndetse twumvikane na polisi y'u Rwanda y'igihugu cyacu ko hakwiye kuba habaho n'umwanya uhagije wo gukoreramo ayo mahugurwa tukazabikoraho n'uturere twose tugashaka ubushobozi hanyuma naho hantu hagashaka minisita aba badaso kuva baza mu myaka yashize twagiye tubona habaho bafite nk'imbaraga ziruta iz'abaturage bakabagira uko babatwara muvuga ko atari mu buryo bwa kinyamwuga ariko ubu ngubu twageze ku rwego tubona umuturage yihagararaho noneho bikaba inkuru ko umuturage yakubise umudaso yamwandagaje aya mahugurwa twabonye ari no ku rwego rwo hejuru nayo kubaha ububasha imbaraga noneho z'umurengera kugira ngo noneho wa muturage bamukubitaho kugira ngo bahangane ubundi umuturage nawe wakubise urwego rw'umutekano nawe ntabwo akwiye kuba bishimirwa kuko niba tuvuga kutihanira n'umuturage nawe ntabwo akwiye gushimirwa ko yakubise umupolisi cyangwa yakubise umusirikare cyangwa yakubise daso ndagira ngo nawe aho ngo itangazamakuru mujye mugeza kutufasha umuturage nawe wihaniye nawe afite amategeko amuhana kuko umuturage akwiye kuba yubahiriza amabwiriza yahawe byaba bigaragara ko yarenganyijwe inzego zishinzwe kumurenganura ziba zirenze urwo rwego rumwe rwaje kumureba si byo niba bakubwiye ngo hano waragiye siho ntabwo ukwiye guhangana keretse ubaye witabara kuko umuntu yaje kugirira nabi ukitabara ibyo byo biremewe mu mategeko legitime defense ariko ntabwo umuturage azihandagaza ngo akubite umuntu ushinzwe inzego z'umutekano noneho biba inkuru ko umuturage nawe koko yihaniye nawe azabihanirwa n'amategeko ariko nanone n'umudaso ntabwo akwiriye cyangwa umuntu wese ushinzwe inzego z'umutekano n'umutekano ntabwo akwiriye guhohotera umuturage kuko umuturage ntabwo ari uwo guhohotera ntabwo kuragizwa inkoni umuturage ni ikiremwa muntu gifite ubwenge ni umuntu w'igitinyiro ni umuntu w'agaciro udakwiye gukubitwa udakwiye guhohoterwa ntawe wabishyigikira ariko nanone kuko mu ruswa kuba n'ingasire n'abaturage nabo bakagira uwo muco wo kubaha inzego zabo aho babona bitagenda barenganijwe urenganywa n'umuntu umwe hari urundi rwego ushobora kuba wakwitabaza rukagutabara niba urenganywa n'umudaso umwe hari abamushinzwe ku rwego rw'umurenge urwego w'akarere aho bose bakwitabazaho kugira ngo nawe wihanire ikibazo cyari hehe kugeza ubu ikibazo kiba kijyaniranye n'ubumenyi mu kumenya gufata ibyemezo mu kumenya gushyira mu gaciro mu gusesengura mbere yo kugira ngo ujye mu gikorwa kandi nk'uko nabasobanuriye turabasaba gufatanya abantu bagiye ari itsinda baganiriye ku gikorwa runaka operation bagiye gukora bayiganiriyeho neza ntabwo umuntu ashobora guhangara abantu baje kuko ubona bafite gahunda yapanzwe neza yateguwe neza birasaba rero gufatanya birashaka gusesengura mbere yo kugira icyemezo ufata mbere yo kugira igikorwa ukora ukwiye kubitekerezaho ubu rero iyo bahuguriwe nka gutya bahawe ubu bumenyi ndetse n'ibindi bikaganirwaho bibongerera kumenya gutekereza mbere yo gufata icyemezo natwe nk'abayobozi mbere yo gufata icyemezo ubanza gusesengura ukareba ingaruka cyagira ushobora gushaka gufata icyemezo uyu munsi wabona byatereza indi ngaruka ukakireka ukazagifata ejo ariko wabanje
guha agaciro umuturage no kuhuma umwanya kugira ngo nawe yikosore. Niba bakubwiye ngo ntugomba gucuruza mu muhanda, iyo ugiye gucuruza mu muhanda ugashaka guhangana n'abakubuza gucuruza mu muhanda, ntabwo ari abakubuza gucuruza mu muhanda baba bafite amakosa, ni wowe ufite amakosa. Ariko leta nayo ikaba ifite inshingano yo gufasha abandi badafite ubushobozi, babashakira uburyo bashobora kubona kugera ku mafaranga. Birakorwa muri VUP financial services, birakorwa mu mabanki sako n'ahandi, birakorwa mu bushobozi leta igenda ibona nk'umujyi wa Kigali ukagenda ufasha igicumbi bimwe mu kabitera inkunga, ibyo bizagenda bikorwa. Ariko nta muntu ukwiriye kurenga kuri ibyo ngibyo noneho we azahitemo guhangana aho kugira ngo abe yakorera aho agomba gukorera. Nta kintu rero tuzakora kizashobora gukosora ibintu byose uko umunota wose dushaka, ariko tuzaharanira ko amakosa aba make, ahubwo ubufatanye no gukora n'abaturage bikoresho byo bihabwa agaciro. And large, left, and above. Large, left, and above. Done. But I don't know what. Don't step forward. Don't step forward. Move. Don't step forward. On the front one. Don't step forward. Move. But I don't see it. Don't step forward. Don't step forward. Move. Ubusanzwe UN yemeza yuko gufungura no gufunga imbunda ari minota itanu, ariko twebwe umunyeshuri wa mbere akoresheje amasegonda 40. Ufunguye amasegonda menshi akoresheje 58. Imyitozo ku nyibwi intwaro irasojwe. Ndagira ngo munyemerere nsabe uyoboye imyitozo y'ubwirinzi budakoreshejwe intwaro ayitangiza. Iyo myitozo ikoreshwa mu gihe umukozi w'urwego rwa Daso ashobora kuba asagariwe cyangwa se arengera abaturage bashobora kuba bagira ikibazo.
both of you, the recruits, Detective 05, most of our team, Mani Dubai, Police Constable, Nyonguru Obey. I'm here to demonstrate most of our techniques, guest of honor. Murabona abantu bavuye imyenda itari ya daso bariya bameze nabi ni ibisambo ni abantu bavuye mu nzego za leta ndetse bafite gahunda y'uko bagomba kwita ku daso bagakubita inzego z'umutekano mu kanya bari kumwe n'umukozi wa daso turabona neza yuko amakuru neza ndetse akaba ari kumwe kandi n'uwo yaba umwe Yeah.